Presenter, you ever been here? Hano, you moon have been here. Yeah, you have a room of presenter. No, my fiance wanjye. Oh, wow. Turitego Kurushinga. Ezere ko tamubwira ngo nibwire abadukurikiye uramuzi. Oya. Yitwa Nkundi Neza Odir. Uni Mrs. Nkundi Neza. N'umwana wacu wa mbere azaba yitwa Nkundi Neza. Niba ari umukobwa. Ariko shaho. Nubwo yaba ari umukobwa. Icyamo. Akazavukana karakteri zanjye. Ubyaye umwana ufite karakteri nk'iza Jean Paul. Na Jean Paul wawe. Ushoboye Jean Paul umwana ntabwo yakunaniye. Wa munyamakuru mwakundaga. Namusomeye mu ruhame. Ariko ndishimye. Abonde nabaganza nakambije impanga. Abo mugore kuki watinze mana? Mana ari kimwe Niba wibuka neza Jean Paul muhura umunsi wa mbere. Nyine tubwire situation wari urimo akubonye. Natabivuga ndabivuga. Ukuntu byagenze yaraje arakubwira ati ndagukunda cyangwa yatangiye wenda abitwara gacya sasira nyuma arirekura. Asasira? Avuga ati wenda akohereza ko gashokora yavuze ko nta gifite ibibazo sasi. Urankunda yego cyangwa we Adrien hazashye onese ubu nyuma y'ubukwe yego cyangwa we I'm going to go to the house. Ya nakubabaza nyine nawe gusondeke. Yagushimisha se. Yakubabaje izabije. Nyine ibyiwe byose ntagace ntaka. Ndabise sekundeba. Ndabase ngutwaye cyo koko. Adrien, kwasho uteze nyinshi. Kuvuga ko ari bise kigoroka, aho katajya kabo. Ariko na na. Nabukabura. Nubu twagurutse. Mbere y'ikiganiro. Nago kabura gusa. Jean Paul ni umuntu urinze uwo bakeka. Ariko twareshye wa. Bajya babivuga nkagira ngo ni brag. Ode nta kabisa ushobe. Harahantu ajya niwe muntu wa mbere wankoze ahantu. Thank you.
Yes, right. Jealous Official TV. Turabasuhuje tubifurije kugira ibihe byiza aho muherereye. Izere ko muri amaho. Wow. Raporo. Ibyiza, ibyiza. Urambaye neza, murasa neza. By the way, Jean Paul. So bwa mbere. Ewa. Kwiti kabisa. Shantinya. Nya karuvati. Nya karuvati mene gituzi karimbura amabuye. Nindirimbo. Umusore. Wajya guza muri abani wenyine. None uyu munsi wose ariko muri abani. Kora iki kiganiro tugikoranye nawe man. Umvaga muzayikorana nani? Nyine urumva umuntu afite ibintu byinshi. This is time. Murakeye. Musa neza pe. Cyanende. Cyanende. Cyane cyane. Urumva wabicyuki kurusha madame. Ni cyuki cyo jampo. Ni cyuki. Ngo ni ndukeye cyane. Menye ko umva ibi ngibi izaga menye ko kuri kamera nta byazi izi nizo za intro uri gutanga amatitre utabizi ntabwo bazi sikomeza useke none se ntapo okay nta kitubwiye uyu muntu wicaye hanini ni kuvuga ibintu ni Jealous Official nyine ni Jealous Official eha ariko yagira amahirwe we aje cyakeve kidahari okay let's go okay ku cyumweru no gusenga niyo mpamvu nuko ku cyumweru mba meza keshi nta kiganda twiza gukorera inyamirambo cya Aimable nabwo nagashyizemo se no kujya gusenga igisubizo nshaka ntabwo uri kukimo uri mushiki wawe ni umukazana ni igiki only one only you Eh. Kose. Kugeza kanyamuneza no mutsina kuri buze gukora kigari. Hari manza zabaye. Cyumweru ntibakora. Enzi kuri kiki ariko rukunda abagabo. Odera ni mubi. Ku bagabo. Tanyikuza muri muzi. Eh yashe. Eh. Tu présente riwe bamenyereye hano uyu muntu ntago bamenyereye. Kugira ngo bari mu présenter. Mu fiancé wanjye. Turi tego kurushinga. Wow. Fresh. Felicitations. Biri vuba. Bivuba cyane. Cyane. Ubu nta gihindutse amatariki arahari n'igihe ibintu byose bivuze. Nta mavi ariko amatariki arahari. Ariko nkubwe abantu bakunda abantu nka abantu nkuko dore nuko imbogo yo yatangiye ubu ushobora kuba bashobora kukata ako kantu uri guseka umva ugaheta ukadepasa imbogo uratumatisa ni kumutinyisha namutwaye kiza reka turirimbe ka karimbo bose tujye mu mwuka ibasha gukora ibiruta cyane uva kubwe umutwe wawe utetse niyo wagisoza wacuruza umuntu akora umushinga w'ubwe sikoro ushobora muzungu ashobora kuba tuzi yubaha amafaranga none se reba nk'ubu uradutumiye twife imodoka yacu esase yacu ibirometero ntazi uza kuri abane mu nyungu zawe umuzungu amenemo muvuye mu bukwe butarangiye nta bukwe turimo tuvuze gusenga muri abane ntibasenga usibye omega iyo yaje kwihugura mu buryo mwuka omega cyacu ibyo byose mu materano narangiye ya warumbwiye guke nabuze ngo nta bukwe turimo kandi turi kubyitegura ntange numvaga ariko bwihakane urarangiye se oya no akantu abuze ko kujabuka mvuga hari amateremi mvuga hari nayo ntavuga uyu nguyu wajya kuvuka ngo urabuze ngo ndagaswe so bwa mbere bivuze umva iyi kupuro rayise muri kupuro y'abajyana ni ukuri kw'imana mumara igihe kingana kimukunda ntumva kagumemo mumara igihe kingana kimukunda uyu munsi ni mu kwa kangahe mu kwa munani umwaka washize mu kwa gatanu tumaze umwaka n'amezi atatu dukundana urugendo runini cyane
umvi inkuru y'urugendo nirwo tuje kuvugira muri abana watangiye ikiganiro rwose nezere ko tamubwira ngo nibwira abadukurikiye uramuzi yitwa nkundi neza odir uni Mrs. Nkundi neza n'umwana wacu wa mbere azaba yitwa nkundi neza niba ari umukobwa ariko shaho nubwo yaba ari umukobwa icyamu akazavukana karakteri zanjye ubyaye umwana ufite karakteri nk'iza Jean Paul na Jean Paul unatinya wabakira ushoboye Jean Paul umwana ntabwo yakunanira kandi tubwire buriya abantu ntibakiri gukundana kubera ko baba batarabana neza batabana nk'umugore n'umugabo mu rugo wamuhura ibyo ari byose ku madeti hano turanasenga tubana muri One Church ariko ibyo ari kuvuga hari ushobora gusanga Jean Paul bagiye kukwereka ishusho nziza hari igihe mujya muguruka hari igihe nyine biba bitameze neza hajemo umwuka ku buryo kuko icyo ni igihe ugomba kwitegura mu gihe ku muntu mugiye kubana karama ibyo byose ntabwo bizabera ari imiseke nkubise inkokora nk'umujepe ese niba ariko turi mu Kiyovu acetse ikintu dore kamera mujye munyuzaho mukaguruka no abantu bakundana ikintu bapfa cya mbere ni timing iminota ibiri mwavuganye saa yine yakerereho ibiri ngo mutahe ariko cyiza ofeti yaba abantu ku isi ariko uwo ni wowe yaba abantu ku isi ukunda kurekera ama time ndekarama ntabigeze iby'amasaha se kabimenye nyuma uriwe wica igihe hoya nta n'icyaraza igihe kimenye kuko yabonye umuntu uzamufasha mu gihe nyine apana igihe cyameye igihe time isanzwe ariko ndishimye abantu donc kuva njyewe mbayeho nta muntu urampa impano kuva mvutse niba ari ukubera idini niba ari ukubera kuba mu gikristo cyane nagiye nizihiza cyane igihe nemereye gukizwa kurusha igihe navukiye umunsi wanjye w'amavuko mwibutswa na Facebook ariko nta muntu uranyitegura ngo ampe impano kera muri korari twigeze gukora ibintu bya kakawete sinzi umuntu wantomboye anceka umoja ogani hapo natinye ariko natwe twarasengaga ngo utombore umujyama kuko umukobwa amaherena nta kintu cy'umukobwa kitaba giheza sinzi umuvandimwe yabonye yatomboye Jean Paul niba yarabonaga ariyo nkeneye ankubita umoja kubera imana umuntu arahaguruka ntabwo nari nzi ko muri Canada haba umujyi witwa Manchester umuntu arahaguruka ava i Manchester aje muri gahunda ze mu Rwanda ariko aravuga ati hari umuntu nabonye nakunze witwa Jean Paul tuvuga Paul hari umwana witwa Rwanda w'inshuti yacu w'imyaka nk'ibiri w'inshuti yacu yiga kuvuga yigiye ku izina ryanjye Paul noneho iwabo ko twari duturanye igihe kinini baramunsigiraga yize kuvuga turi kumwe rero n'iwabo bibakukiramo banyita Paul na Rwanda nyita Paul rero umudamu umupastoro kazi ako abantu barahishurirwa abantu araterura njyewe impano naherukaga ni umoja nyuma y'imyaka nka cumi n'ingahe umudamu mbona nzaniye utuntu koko oke ibintu nzambara ku wa kabiri 50% bizaba ari ibye nidukora ikiganiro nungirira ubuntu bwo kuntumira ariko nzaba mwambaye ikigaragara cyo yagiye yibagirwa gifti zose namuhaye birababaje ako kantu atambitsemo yanyemereye ko hoya ye namubwiye ko mukunda arambwira ati ndabyemeye ntako nta mpano ifatika odiva mubwire turi imbere ya jaras nubeshya urabeshya abantu beshye n'imana
Шайбиуканес. Хай. Омва. Коматери музитик. А я кофе на вога, какой джейвей? Мурдя уфатик. Манози фатик. Мурдя уфатик. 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 Душимира, дукуличи, мускун, дева, мури, Канада. Но, но, тай, ангелеро, на абгидихинду, абани, но, но, явай. Синзови, ну, рику. Но, абани, рику, рику, не зава. Я меня не кохарава, дени, набу, и кавате зава. Я, ну, арапачира, кок. Кайре, мараюзус. Ша, имани, мумодиш, паста, джак. Наго, мумодиш, гок, куменян. Амасаха макумнябери, на нарашира, мумменья, маса кумасу. Арико, но могоре, уму пастору, каза уму тим. Но мадаму аба, наване, но могаву мне. Арико, фтики базу, ад. Бому на какуре, вакуре тревизе, каку за нерагапира, какагу куир. Харикенде чену, ша ям хай шат, ша сенджа намбара ма шат. Но визе? Ии, ну, ну, куверу дир. И чамбере, синзи гутейр. Синзи гуте. Одера на вараша кашобис. Ну куба танжира. Ну кубого яяш. Ой, ну кара, мы думали, амашати. Ой, ну амашати. Ушел гусанганги, шати найти. Ой, я. Ушел гуса, ой, урумва. Донк, я на бугамбере. Ако се кари, катакай. Наридиза го нагатай. Адриа, какану акерекай. Акану. Око визу сан. Го на намбара ма грумет. Не нурумва нагатай бицему. Да визу сан. Ичи чину ва читангу. Ой, абсири, нигичи. Да ва нага витя не никот. А вога не река ngashirem. А не особо инда я винганит. Шаванго буги. Ой, амба. Кого мы гагора духать? Он за дюбору мутмиру гудюха магара оди. Оборело, ваде о кубги. Гоя купила туми, году хе не мерозавре. Карака даватиш. Кого деда, но хоту кава. Могут тебя, ибега не ранги, ничего бы вера хоб. Я говорю, кого ванза ту мезен, говори мури фос. На ноне, ха, ха, бьячит, сэ хуго. Вот кой тегуе, чанго тва кой тегуе. Вот кой тегуе, чанго тва кой тегуе. Давай рамга ни тегуе. А кой тегуе. Вот кой фатере гори чумуса. Ака. Но бгамбер. Ако сонде, ого я загаму, ване макура тазе кари риск. Но не. Я знаю, что он за одежку за одежку. Он я борюсь за них, упрежь. Зиара, ну то без. Умом мог я его гвака без. Я и таиру. Ой, я вам иранга баба, ну. Не, ну, ушо на комусома. Ушо на комусом. Харя вам учил, я мы фильме едем. Ой. Вау, он делится коронга. Кетчуп. Хари фото я сирикири яко. Навгаса. Я море едти ранге мобукуе. Когда сага коса диалогу чанго. Папа. А во я во корона вагета. Папа. Во фати шука диалогу нигиби ман. Я это во ангоно, но. Вам я макуру мы акунда говорим. Вам с вами мурам. Вам с. Али кондиши мне, а? А вот на ваганза на камбиш манга. А вы могли, кучи вот инзе ман. Ман, а речи не будет. А, у вас мугир. Вадя гуфонга команте. Эмва, не аша каваза зеба дутук. А у вас имане, а ю мадиша. А карак. Лео не Лео. Хапоси, today is Jatinya. Gutinya ni kwa story za nyiko. Nyiko na joa. Kiswahili ka Kinyarwanda guchanga changa tu. Zaho mihangani. Nibari wadira. Nibari wuzamporo. Sinzuri buhite mkuduha story gatoyi. Yuku nunga uye. Toki, muduchile kwa nani. Viri mwivazo? Mwivazo. Yoko bijata nji. Kwa uye kuweri manu. Nichambiri. Я думаю, что я могу.
Imana ni umwuka. Ese ko dera ari guseka? Uye nuko. Ibintu byo. Iyo mana. Aya kare. Eh. Onese urabonye iwaba ari abapfumu cyangwa ari kwa Sarungo niba ari Sarungo. Ntabwo yizeye mu papura. Ariko ni byiza gukunda umukobwa umeze nk'uri mu irushanwa. Niba wibuka neza Jean Paul Muhura umunsi wa mbere. Nyine tubwire situation wari urimo akubonye. Natabivuga ndabivuga. Ukuntu byagenze yaraje arakubwira ati ndagukunda cyangwa yatangiye wenda abitwara gacya asasira nyuma arirekura. Asasira? Avuga ati wenda akohereza ko gashokora yavuze ko nta gifite. Sha. Ibaza asasi. Ni nk'abasirikare. Aho dera ranse. Ubundi. Ngewe pasiteri wanjye. Pasiteri wanjye yageze ko uretse kumufunga umuntu. Byageze gusa. Ariko umutware niwe ubanza kuvuga. Pasiteri we byageze gusa. Aho yagenda abanza. Iyo nkuru. Urankunda? Yego cyangwa we? Adrie hazash. Onese. Ubu nyuma y'ubukwe. Yego cyangwa we? Gusa ni umuntu utapfa kuva iruhande byoroshye. Uhora umukumbura. Ni umuntu ugushimisha cyane. Yanakubabaza nyine nawe agusondeke. Yagushimisha se. Yakubabaje bizabije. Nyine ibyiwe byose. Nta gacye ntakagwa. Ndabasa nk'utwaye iki koko. Adrien, kwasho utenze nyinshi. Ariko nta. N'ubu twagurutse. Mbere y'ikiganiro. Ntabwo kabura gusa. Jean Paul ni umuntu urenze uwo bakeka. Urashoboje. Ntabwo wigeze ucibwa intege n'abantu bamuzi wenda bamwe na bamwe bakavuga ati ugiye kwirahuriraho umurimo turi ya muntu wo mu nkiko dore njye wabaye umwihariko n'abantu barabimutinyira bamwe na bamwe oya inkiko se ni mu muriro oya ntago wenda ushobora kuvuga icyo ariko wenda n'ubundi bicantege ntibibura mu rukundo ntabwo byabura ariko icya mbere ni ugukurikiza icyo umutimanama wawe ukubwira kuruta uko abandi bakubwira kuko niwo uba wizi mbere na mbere kandi ukanamenya n'uwo muntu bakubwira karame ni ubwa mbere nkubwiye karame uyu munsi uravuga yo WhatsApp okay kuri Grand Frere ibyo byose ntabwo odira ariwe mukobwa wa mbere wari ubonye ku isi mu buzima bwawe ni iki cyamugize umwihariko ukavuga uti uyu ni umugeni nakara ko mumara ukavuga uti aha ni uwuhe mwihariko odira mutandukanye n'abandi bose basigaye ni ukuri kuri siko ushaka ibintu byitwa aba besi turabizi nyine ukaba ufite gurupe y'abakobwa benshi n'abahungu benshi ariko nta yindi papasi njyewe niba hari azabyandike muri comment cyangwa se niba hari umuzi nta mukobwa twize dukundana ngo dukundane nyine urumva dukundanye twabana none se ubwo twakundana gute tutazabana nta muhe gisingire wallahi nta muhe gisingire
Я не могу. Kubera ko nashakaga kwiga ibintu byinshi by'abantu banini bakuru inshuti zanjye zo mu rusengero n'abantu bakuru n'aba mama bakuze n'aba papa bakuze mvuga donc mvugana n'abakuru b'itorero n'abashumba babantu burungano nyine mba mbona ari nk'abana nyine kandi nkananga umuntu wabona nkururukana rimwe kabiri gatatu niba ndi kumwenda n'umu mama umugore w'umugabo ufite abana bane mukuze ndagira ngo wenda nka soring nkeneye ihumure rye rero abakobwa bakunda keya kandi nanjye nkunda keya niyo mpamvu ibyo ntigeze mbicamo cyane kandi seriye ntabwo imishorere yo gukomeza kuri wongira ni iyi dok bya bintu uvuga utuye umuntu uyu ni umugore odira ntabwo ari umukobwa w'umwasama ni umukobwa uzubuzima doka n'umukobwa wabwira ngo yenda wabuze amafaranga yo guteka inyama ariko haraye intoryi akavuga okay n'urugero ntabwo ari umukobwa ushobora dukira gusohoka abahungu benshi bakora amakosa kubera pressure y'abakobwa cyane cyane kuki baba bashaka ku ubu tukajya gusura abantu tugiye kubatumira yabona salo mwata umva sheriri ya salo ndayishaka wabonye amakadire yawe ndayashaka wabonye amatara yo mu nzu ndayashaka wayawe wa ntabwo ari odira agari materialist oya kandi aratuje bajyaga bavuga ngo umuntu yenda umeze nkanjye ufite ukuntu usabana n'abantu bose biba byiza iyo ashatse wutujemo nanjye ntuje nashaka kumeza nka odira donc kandi buriya ikintu cyo guhuza n'abantu bazabana nk'umugore n'umugabo babyara umwana bakabadeje abaremye muryango imana ibigiramo uruhare ku gipimo cya 80% ndatekereza ko igisubizo kibonye uransubije ahubwo ndashaka kwibariza odira uyu muvandimwe hari abantu bafata nk'umunyamahanga wowe utunze umwaka kuko ndi bubivuge bivuze uko kubera ko mwarimo mukundana kwiga muri icyo gihe cyose ni karakteri ishobora umuntu ashobora kugira n'ubundi itamuha ijyana n'akazi wowe hari ibintu bimubonyeho Jean Paul nk'umuntu wowe umuzi kurusha abadukurikiye nanjye wavuga iki ku bantu bamufata nk'umuntu w'umunyamahane urenga kamera nawe njye mbona gusa agira ukuri kuri kwinshi rero bisaba ngo nyine uzi uko kuri nyine uzi ko agiye kuri kwinshi iyo utabizi akakubwiza ukuri nibyo bigutungura nyine ukumva urababara ariko iyo umumenyereye umuzi waramize ibyo ni uraza kwihangana wongereho akajwi gatoya kugira ngo abantu bakumve neza Jean Paul umumenya urumva ibyo ari byose nawe nkuko nakimubajije nawe ntabwo ari bwa mbere wahuye n'umuhungu ukubwira ati ndagukunda yarabikubwiye wumvaga ari umuntu uzagera kuri iki kigero agasaba agafata irembo agakwa bikajya mu buryo bwa kibyeyi ibintu bikavugwa bikamenyekana gutya cyangwa aravuga ati natinya bimwe bya melodi se na ntoza na shadibu ntabwo asobanura biramukurya k'inyuma
Ikintu cya mbere saba umutima w'ubwenge ni muri Zaburi naho niba atari Salomo ni Dawidi oya Zaburi niba atari noya ni Zaburi utwigishe kubara iminsi yacu kugira ngo tubeho dufite umutima w'ubwenge ibintu byose wakora mu buzima utareba huva nahujya utareba umutima uba uri ikihebe yewe iryo jambo niryo twubakiyeho iyo imana ikwigishije kubara iminsi ukayisaba kugira umutima w'ubwenge ntacyo wayiburana kandi uko bwije nuko ukeye ntutinye don't worry humura iryo jambo abantu bagoreka indimi oh my goodness emo nashaka kukwiye kukwi kugoreka karimwe my goodness iyo umuntu arebye igihe akareba aho yagiye aturuka mani ntibibateye ubwoba ariko byose biba kugira ngo hari icyanditswe kitaba muri bibiliya abanyarwanda bamwe bakunda kwifashisha bavuga ngo na nyuma ya zeru irakora oya imana ntawe inegura ntawe neguza izuru birashoboka ko umubyeyi yakwibagirwa birashoboka ko inshuti yakwibagirwa birashoboka ko umuvandimwe yakwibagirwa ariko yo ntikwibagirwa iraguheka irakonsa ku mana ntabwo ucuka uhora wonka iyo ni imana
uhora ku donc uhora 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 kumana reka fatire kusengera ebyiri nabaye muri Assemblée de Dieu Kimurura no muri Omega Church yenda pasteur Liliose wa Omega Church akaguca akagutenga akaguhagarika ukajya mu kato ninjoro ryamye ukabona mu cyumba haratse ukumva muri wowe harimo amashanyarazi ukumva ijwi ravuze ngo humura uriya ni pasteur Liliose ntabwo ari imana humura humura komeza usenge wubahiriza ibihano wahawe muri iyo minsi yenda barimo kugerageza kwizera kwawe ntabwo n'urugero urumva donc kumana nta muntu gutenga kumana nta woguhagarika umva tuyereke imana tuyereke kuko iyo tubaho natwe tuba tuyiha amazina mu gihe cya David nge ifite amazina nayo imbere y'imana sha seriye byo natinya sana ariko ofete imana odi unatinya ofete imana sasa ukoza amakosa uvuga ku mana nta muntu ujya uvuga ku ibintu byose nikora n'uzajya ushobora ujye mbaza amakuru yanjye n'imana nzajya mba da mana ego ko mana yanjye njyewe ndi mu cyiciro cy'umwana wakuze akundwa n'imana kandi yubahwa n'abantu kuko ariko imana yabivuze ubwo icyo nacyo tukivuyeho none se Jean Paul nk'uko ujya ubara inkuru z'abandi imanza uko byagenze ihanga duhe gasenariyo gakeya uzi mu mutwe wibuka ntazibona zidakomanya amahembe zigiye muheruka kuguruka yaba ari kuri telefone kuko abantu b'abasheride yose akenshi baguruka ari kuri fone ntabwo akenshi bahura ngo baguruke bagiye guhura bagiye kubikemura yari yagenze uti ni wowe wari wateje ikibazo ni odile odile yeee ku wa gatanu twari guhurira karasike dore adire yarahari umuvandimwe twari guhurira karasike saa saba n'igice ndiruka n'ibiti n'amabuye uzi umuntu kuza kabaye uzi umuntu kuza yakerewe ukabona ntanabizi ukabona araje nk'ikinyange ese ntuzi ko twari guhura saa saba n'igice kumbi niba ari nk'aka kantu yashatse ese aka kantu niba ari uko ntakamenyere bamugana umenya bakambara mu nda aka kantu ka pasta jacki gashobora kuba kajya mu nda fite byinshi ni uko nagiye kubyambara nyine nkubona nkavuga nda ubundi yarambwiye ati ibyo byambara byose umunsi nzajya nk'ikisha se nzabyambara nyine ni ibintu bitabyerekana ubuzayirwa bwinshi reba ibintu ifite ibi bintu umunani niba atari icumi kandi mu buryo agapaki kabyo baravuga ngo ubyambarira rimwe iby'umukara iby'umweru ebana anyway uruki tubwire ku wa gatanu mwagurutse kwa gatanu mupfa ka kantu k'ubundi k'igihe tu oya ni tayemu yine oya ntacyo sha ariko indege yamusiga kandi tuzajya muri hano mu ariko hagize umuntu utugurira nk'agatike wa sha yode yagusiga yagusigaye dore gukinga uba dore ikibazo cy'abakobwa n'abadamu ashobora kwitegura utuntu twose mwagera nko mu modoka yewe ngo nibagiwe rabero ikaba rabero donc ntabwo nyine urumva odira ntabwo twa ntabwo fete nta muntu mutereta amutereta gute odira muvugana amagambo yakobwa yategewe n'inge na Paul hari umuntu yageze ku mutareta ngo yagiye muri amerika imana ishimwe ntabwo amuvugaho muri narenge ntabwo akose hari icyo mvuze mvuze hari umuntu waguterese kera ndasenga ntasenga nkajya odira se wa mukobwa wabona umuriro uri rwaka ugasa na mesasi ariko igihugu arireshyeho gato nta kibazo oke ni Canada yari muri Congo gushaka ibuye ry'agaciro ahugira muri ibyo asanga ari kwa makenga ariko fete nyine odira ntabwo ari mukobwa
twigeze dufure abantu batandukana kubera gufuha adera nako twigeze gufa kubera kumufuhira so afuhira dira gute ko mbona se uje usabana n'abantu bose bora ntajya gufuhira akabyitiranye ndinako bijye bikubaho kwa kunda agenda yiganira n'abantu bose ati pero tujye dukora n'ibiganira akavuga ati njye nikundira abakobwa bira ntabwo uje bireba kababa umutima we narawufashe namba natinya oya jose rero na ntabwo bambafite Ah, neho titre niba bikorwa mu masere biganire. Kiganiro cyanyuma ruka gukora ngo yarwaniye. Aya kuvuga ye. Usanye mu komando. Umuntu udatinya abavokaza. Comment izo hanze mana we nawo gopa. Ariko jambura urabizi neza ko comment ishobora kugira kuri odile ya mbere. Ari yo kumubwira ko abanye n'umuntu w'umunyamahane. No, nuko. Ibaza sanze nyamurusha. Ariko umvaga Odile ameze gutunda. Ko nari nakubwiye ko ufite umufiance. Umva njyewe ndamuzi. Umuzi kagira inkoko. Eh, okay. Abyo narenze. Umuzi nuko utabizi. Muri ya team yagiye ahantu. Okay. Nari ndimo no gutaruha. Eh, okay. Urumva rero. Ah, arabivuze. Jarase urugo ruzakomera. Jarase nabagiye gufata irembo. Uramutse utabisobanuye neza. Urumva? Ngo byiseho neza. Ariko shawa twiteguye nari nzi ko twakwiteguye natungurwa twatunguwe n'iki icyambere njya mbona nk'iyo abanyamakuru mpuzamahanga cyangwa bakomeye bagiranye nk'ibiganiro by'umwihariko na Perezida Kagame ukuntu baza abanegereje na karuvati imena igituza ebana wowe wabimefiye mana yanjye ubwo numvaga None se kwavuze ko dore umuzi yenda mu kanya uraza wigireye yaka Eba yaka arya cyagiye ngo kiba kwisimbi kitwa kimwe cyabaga muri Canada kimwe umwe nabonye wirya cyane eh Eba dumba yaka nabo bantu nabonye binjira muri frame bitateguwe eh kuyivamo n'imirwano bamugurira icyo kunywa eh dumba je muri frame uragura kugira ngo agende uragura anyway no kandi abantu bose natumiye nabahaye invitation ntabwo nabikora nka Knowless nka Clema ngo dushyiremo imbaraga nk'iza gisirikare ariko uzinjira ababosa gusa ntibwabereye mu nese sinabanaga na Mike yari afite invitation ntiyagiye nkasigara kandi mbushaka ariko ndatekereza ariko nituva mu bukwe Clema yatwemereye ikiganiro ibyo nari kuzanywa yakoze ubukwe azabimpa n'ubundi nge ndabika ikibazo cyanyine ndabika ubukwe bwanjye kuko buri muri hoteli umuntu uzaza ataratumiwe bitegure kuzajya bamuhakana bamuha fagitire ntibazamere nka ya press conference bagiyemo niba ari Johnson Ndoruru bakadekora muri Serena amaprimus ba John bakinywera uyisomye fagitire ni bubu yishuye nyuma ariko babanegaguye bati ntimusohoka bati ariko zari imbere yacyo zari imbere zo kunywa kumbe yari decoration ya hoteli yari brand ya hoteli kumbe abaniga bazi ko ari burarirwa ngo yaje kuko ngo ari umuhanzi wa Guma Guma so umuntu uzaza ataratumiwe rwose bazaza byanashimisha ariko byibura zi uyu munsi nagize amahirwe dukorana ikiganiro kumwe na fiance wajya kuvuga gusa gukorera protocol ajye nyuzamo akugira aga karuvate neza ibyo ngibyo wajya kubidushinja dorara aha igihe cyari cyagera be oya nabonye ko ari kugenda kazamuka naga kore okay arabizi se ndabiza kuvuga ko oh neho arabizi
Shushu be. Ugamena na Jean Paul afite isoni. Oya sha oya. Arikose anyarwanda. Okay, ibyo ibyifuzo byo nibyo. Ibyifuzo byo nibyo birashoboka ko ashobora kuza. Birashoboka ko bishobora kuza abantu. Oya, birashoboka ko oya nta kibazo. Birashoboka ko abantu bashobora byo kuzaza ari benshi. Ariko urugo ni urugendwa. Ariko rwose umuntu uzaza ari nk'umufana umukunzi azinjira ariko ushinzwe ibintu byinshi urugo rwacu abantu bose bazaza baremerewe ariko uwo bizashiriraho aziyishyurira none se wabikemura gute se wabivamo ukabumbitsemo ubwoba nyine nawe ubwuje mu bicantege ati watumiye abantu 100 ariko witegure hazaza abantu 1000 ibaze baje ariko nanone rese busi shobora kuba ari nka samoya uzayitegereza azarisoma nanjye nari nabiketse wishyira ku masaha ya kureze barambaza ngo none se ngo ku imihango iri mu gitondo ngo saa 12 ngo tuzaba turi nimurambira ubwo muzata kuba bavuye mu murenge ya okay ubwo wenda n'abantu batazi iby'ubukwe muri make itubonera n'umwanya wenda babwira uko bumeze kuko hari abantu bazi ngo wenda ni ubukwe burebure ushobora kuzamara nk'umunsi wose oya oya twebwe ubukwe bwacu ni amasere ubukwe bwacu ni amasere buriya muntu se ko agiye mana yanjye arahari rero ubukwe bwacu mu gitondo saa yine umurenge wa niboyi saa yine ntabwo ari saa yine n'igice ni saa yine ibindi bizakurikira resebusiyo yaragiye inaganikwa saa 11 z'umugoroba ikintu kindi kizanyuramo kigize ubukwe no gufata amafoto wenda amafoto se n'itegeko hariyo ubwo akitegeko kagiyemo umuntu atayafashe byaba bigize icyaha urumva ntabwo donc nuko bwubatse ariko kandi ubundi buzaba ari bombasti odi ubukwe rero ni ikintu abageni baba bafitiye amashyushyu ni iki kiguteye amatsiko mu bukwe bwayo kugeza ubu uvuga uti ndifuza kubona wenda iki kintu tu ushobora kuvuga uti ndifuza kubona Jean Paul bamucecekeje mu bukwe razamuze n'ubu nta telefone ifite kandi ubundi nabaga nyiriho ndi urumva niba abana bari uko batunze telefone vuba do iyo yintize mero kontaza kugira ngo asuzugure abantu aratangira do none ukavuga se umuniga yaje muri enda do ibintu ntabwo byashoboka kuri leta ariki kuri leta ariki ni ukubona umushyere wanjye ndirimbira yansezeranyije ko azandirimbira mfite amatsiko rero yo kumenya iyo ndirimbo azandirimbira kuririmba se ntitwaririmbye cyagiye se akurukundo wenda nushaka kuzahindura si ngombwa ngo uririmba kuzaririmba ku bukwe si ngiye kwica gahunda ariko na hano wakaririmba Obrigado, meu chamata matimba. Obrigado. Obrigado, bota matimba. Obrigado. Se a bongola, mala, se a bongo. Ruva. O himbas, gremana, e a chu himbas. Essa não é o chaque de mana. A curucundo, a cachorro, gome. A cogu himbas ainda. Mas essa sua voz é goturirimbe. Uzadutungura kabisa. Umva. Kuzaba ufite surprise nyinshi. Mbeka nyamanza keza. Komu na. Iyo mbona. Bye bye. Bye bye bye. Koko.
Ako asubundi mwatuzanye ngo duse. No no. Ibyo mbone yaha wallahi. Oya. Oya twese gusekari. Gusa sindi nibutumba ko yagukatishije. Iyo ndirimbo yayibitse ayizigana. Yirinze ko ayo yahita ririmba. Eh. Ibyo ariko. Uraze ndirimbo imwe y'uko. Aracyakora mu mihogo. Ariko nubona nkomeze. Nkomeze uramuze. Nkomeze prosper. Eh prosper. Shwa. Kuri umusani wantumiriye nkomeza akaririmbo kamwe wabimusabye se kadukurikije ariko nkomeze wandirimbiye kamwe mubuko ya yindi ariko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira nibyo dutekereza urumva ugera hano dufite abantu ku isi ugira ngo bavugana n'Imana mu buryo bubi ntabwo uzashaka abwo zakura eh ntuzambara inkweto karabaye eh hacyo zigezaho n'ukuvuma gusa ariko eh ibasha gukora ibasha gukora icyakabiri abo bantu birangira bagukeneye bose ngewe ndi Yosef bose baragukenera abo bantu bose baragukenera abo bose baragukenera humura kaje ko gukumva eh ukumva umuntu aravuze ngo abantu bavuna imodoka afite nk'imodoka terakarakara k'imodoka njye ntabwo itwara abantu abantu bavuna imodoka ninge n'umugore wanjye bikarangira akubwira wampaye lifts basi ntegera kagare nyine imana happenite bira bihungu bivukana na Yosef aragiye bibwira se ngo yahuye n'ipyisi ati muromo na wanjye twari turimo kugenda haza intare y'inkazira muri aha kumbi bamugurishije muri Egiputa man kandi man ntirobanura ku butoni toka imana ireba umutima imana ireba umuntu uvuga ngo kam winjiye mu tuntu n'utundi n'ubundi umwe mu bantu nabonye ngiye muri groupe nabayemo z'ubukwe zitegura ubukwe ewana shakore muri groupe afite abantu afite groupe y'insirimu biriya bintu nta promise icya mbere nageze abantu benshi bambwira ngo wakoze groupe nyuma mbere y'amezi abiri shyiraho numero de compte shyiraho ngo wallahi oyo se ibazo ufite umva niba wabona miliyoni ijana wahita ugira ibibazo ariko groupe natunguwe n'abantu bane bakomeye b'ubuzima ikintu kimbabaje bose bari kuzantwera ariko bose narababrotse kandi bakomeye amwe mu mazina akomeye uzi harimo n'umuntu wari kuza wari kumfatira irembo birangira tujyanye wowe na Mike Mana uzi ko nakoze groupe jarambere gatara gahita akora left gatare unyita petit frere gatare nita dadi ndavuga se come on ni gatare cyangwa dutegereza undi ahita nyandikira ngo mvasha oya ntambwiye ngo mvasha ngo maze iminsi abantu mbona bashyira kuri groupe ngo nge simbikunda hubu ndavuga nti hapo natinye reka nkubwire gatare jarambere gatare ampamagaye imvura iri kugwa saa cyenda akambwira ati petit frere sanga igikondo ndagukeneye ifite imodoka nahita natsa ntayifite nagenda n'amaguru nkamugeraho undi wantunguye ni Yvette Kabatesi wa BBC Yvette Kabatesi twarabatijwanye twabatijwe dok anzi kuva mu 2000 mu rugo ndi umwana mama we ni mama warankyaha nawaranyandikira ati sinkunda akarabaye yarakweruriye ntabwo yambwiye ko atankunda ni groupe naramuborotse nzamuborokora twiyunze uzi impamvu ndakurumva hoya umva nkubwira ukuntu byagenze nyine uwo ni njye none se shatube ndyarya kuba ndyarya ni icya hari abandi bantu yataga nyandikira japoni
kubiza nduyu n'uyu nti cyane wambabari ukankora ya romo remove kankuraho ko nubundi turi kumwe uwo ano kanabikubwira ko nicyubahira kugira ati petit frère nwango ni bice bitatu sha rwose nyine by god ariko kigusetse imana igahita kubwira hagiye babiri b'inkora mutima hagiye kuza inkora mutima tima eh man hakagenda gatare hagahita haza Jackie anakwisabe ati wambabare ko namenye ko ufite uko kashyira kurubuga pastor Jackie agahita ajyaho hakagenda Yvette agahita haza abandi munani donc hagiye babiri haza 20 hagiye abantu 9 hagiye haza 90 babisabye hari umudamu w'inshuti yanjye nkunda nagiye I Nyanza ndaharara mbababarana nawe aba mu Bubiligi yitwa Sheri Koko yakora left nari kuba yakoze left ndamwandikira ni koko nturagiye ati ye ati mbese ati ni wowe ati oya noneho nubwa mbere nari nzi ko WhatsApp utagenda guhita ugaruka Adrien mu mama yaragiye yaraga none arambira ngo subizaho musubijeho barambira ngo barakubeshye ngo suko dukora yasubiyeho nyuma y'amasaha 28 none ngo ukoze left ntabwo uhita ugaruka bivuze iki bivuze ko hashira amasaha runaka ndageze ibice bibiri undi muntu arambira ati humura niziki nk'umukirisitu Yesu yatangiranye kuko ntabwo usengura bize niba unanasenga icyo ngiye kuvuga ntabwo ukize Yesu atangira umushinga ngiye kumukubwira hagati y'imyaka 12 na 33 y'imyaka 33 na 33 aho ndahazi cyane noneho uko ubwo nzajya mpitsa aho unyunganye zajya mpitsa aho unyunganire Yesu atangira umushinga wo kudupfira yatangiranye n'abigishwa 70 ofet bakoze left karabaye mpani namu yatangiranye umushinga w'abantu 70 70 n'8 bavuga oya hashoje 11 mana urugendo Yuda man yabashaka nta mutipu zibitaga Yuda muri bigana nyine Yuda niwe wanyuma ni ukuvuga iki kandi abo bantu Yesu ntabwo yibeshyaga ariko yashaka kwigisha isi ntiwiringira umwana w'umuntu cyane ariko aho ntandukaniye yenda na Gatare na Yvette uyu munsi ikibazo bagira naba mu b'imbere n'ubundi njye n'urumva njye ntabwo ngira inzika ariko ndakuboroka umutima wambwira gatare wanjye umudamu we mukuru yapfuye ari kuwa mbere saa yine ndi mu bantu bose bajya Faisal ndi mu bantu twabanye kuva mu rugo ku kiliziya muri misa gushyingura gusoza ikiriyo numvaga gatare ni dadi yagombaga kufatira irembo nyimbo ntarifashe ndongera ndibeshya umusaza mushyira kuri groupe baragiye natinye ariko ndabiza azambwira ati ntabwo agwa bakwivuga ndabivuze gata ndabivuze ndabivuze ahubwo nitunahura tuzaguruka sumustari ndabiza arazamo ariko impamvu mwisanzuyeho aho kugira ngo wowe ukorere ufite hagenda abantu 50 nge nakorere move hari nubwo abikubwira by'uburyarya ati wambabari kuko yenda aravuga ati Jean Paul se aragira ngo ariko hari n'ikindi kintu nabonye we utwara imodoka cyangwa sura nayizi utwara imodoka hari ubwo haba harambute yaje wari ufite gahunda yo kuza kujya kuri serikire na gahunda yo kujya kwa rubangura wagera ku mazi wabona buteje ugahita wigira mu rugungo kabanza serikire umva imodoka 20 zihita zigukurikira mpande ntabwo zose zigiye serikire ndavuga iki gatarakoze left kuko ari umustari abantu nka 33 bagahita ngo ubu gatarakoze left aranakwandikira kubwira ati petit frère ibagahita bagenda ya rero
naratungwa ariko imana muri uru rugendo natangiye yahise imbwira ngo atasiyo na Yesu yatangiranye n'abigishwa 70 asigara na 12 wa 12 babanye abaneka birangira hasigaye 11 donc nuko byagenze noneho bari abagumyemo baranze ndimo abantu wanditse nti ndatekereza ko ntawe ukigenda ntawe ukigenda ubundi ibintu biteye gutya ndashima imana ndabashimira mwese abantu bose tubana batanga kabizo wakimyobye aho aho nza kukamuhara hasa kugahanga shushu kamwe aranyibukije nawe nakaguye akantu kinzaho ntabwo kemeza Isoni afite isoni bambe umwana bambe mama wabonye umuntu mutinyisha ufite isoni aramufite witwa Latifa Latifa cyangwa tuzazanira ariko rakibaguruka ntabwo ari raki wa arabiye ni raki wa ni raki wacu umwana wa petit frère nta kibazo turi kugenda dusoza rero kuko ko agishojwe kare ntabwo ari kare ntabwo ari kare buriya cyangwa dushinga Audira TV nabonye hari abatipe basigaye bakora ubukwe bagahita bakora na YouTube wa Imana ngo dira nge namva nkubwire Audira Jean Paul Audira TV aya kare ahubwo turi umuryango umwe oya gitifu ntarabagira umwe muri mu nzira zo kubumwa ni iki mwababwira ni iki mwababwira urumva twavuze tuti ubukwe yako ntitwiye tuvuga n'igihe buzabera twavuze amasaha gusa itari iki ntitwiye tuyivuga hari umushobora kugira ngo wenda biracyarimo n'igihe kandi nzi ko cyagiye kucyumweru sindatwerera ariko ni ku cyumweru nyine urumva nkunda ibintu byo ku cyumweru urabona ukuntu hatuje ubukwe bwanjye buri ku cyumweru ku itariki 7 z'ukwa 8 classic hotel Niboy umurenge tuzahita tuba muri classic igihe ntazi tuhave tujya muri honeymoon hagize nk'umuntu wigaragaza shamba ko nanga ubutumire nawe kandi bazi mwembe nge nzatwererana tuvuge nk'umuntu umeze nkanjye nawe wowe ubakiye nyene ni ikibazo nuko utareyubaka uzatwerere ushaka byarakemutse niyo mpamvu utumira umuntu mu Rwanda ngo afite 18 none se ko nzabaha iki ntabwo tuje gusabiriza mani oya no none se urabona nafatwa bugwate muri karasike urumva nafatwa bugwate ngo nuko ngo jarasi yanyweye amusitere nye njyewe ngiye gutwerera wowe na Odile ubushobozi bwanjye okay nona icyo mbona okay muratwara ibyo nyine wibeshyukire kuri ya nimero ya WhatsApp kuri ya indi ya karindwi ya Odile nayiherwa na 90 nayo kuri ya bitatu uramenye nayo ntayigihari Oya turakora mobile money transfer urashyira kuri za 73 nta kibazo turigabanira ntituri umwe se turigabanira nashyizeho ibyawe gusa oya na Odile arohaho terekaho Odile ntabwo turenga hasi tutavuga bumva turabikoreza hasi niba yaguhe turabikoreza hasi cyakora sha ubukwe nibije ndakese kabisa so gira icyo ubwira abanyarwanda rero dusoze ndabakunda nitwa nkundi neza ndabakunda ntabwo nabangwa ndabatunga ko mwabangwa abanyarwanda twebwe tuba mu bakirisitu umuntu araza bari kumwerekana ngo mwese ndabatumiye ariko burya bakeneye na invitation ntekereza ko bazayibona uko ibintu bizagenda bikurikira bazabimenya ibiciye
twemeze ko bizaca aho nyine ya biciye aho nyine mu buryo bw'amashusho ariko naratunguwe nyine urumva nashimishijwe n'umusaza witwa Uwingoma David abakarigari arankunda ati mwana bati byuka muri Canada baguhamagara ninjoro ati byuka ataka message wakabonye ati witwaza indangamuntu eh nkagenda kuri banke ariko ikibazo nyine amafaranga baguhaye mu ntoki muri banki ufite ubukwe ko ari utuntu ubufite two kwishyura uva mu yafite ugahita ujya mu mujyi ukishyura Jean Paul yera nanyere kansoze tubifuriza ubukwe bwiza Nawe dira wamuhaye kuri ya 7 se? Eh, odira nawe ndaje ndebe nyuma. Nabivugiraga. Oya, wowe nabisoje. Urashaka ko mbaze kukwereka se ntabwo wizeye. Unabura bitanu koko. Bitanu uzaza muri hoteli. Utangiye kuneka imeza. Utanze uko nifite. Okay. Kandi se ntibu yavuze. Ariko ndishimye. Ntabwo nigeze. Nteganya ko fete ibintu abantu batuvuga nteganya ko hari igihe uyu munsi uzabaho mva nkubwire umuhungu wavuga ngo ababizi 100% aha yaba yigejeje nka uyu munsi Ivan niso wadanje gukora umwana wa president ubu ntekereza ko atabivuga kandi ni umujene sore mwiza muremure rwose nyine umuhungu bira bintu bibera igihe Je ntabwo ndi Sara sinda Abrahamu guse uko ubona nakubwiye ngo ko watinze se uko ubona nakubwiye ngo mpane guse ngo ko nari nzi ngo kuri Marie watinze se ari umukusha ubukora rumu ariko wagira kuvuga ngo urashaje ntabwo cyacyo tuvugana ariko reka nkubwire uyu mukobwa uzindira imivugo y'abarakore ngo Murinzi wemenyesha inzira la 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 umukobwa ni umurinzi ni marayika murinzi wigendera reka nkubwire ntabwo ari ugukina urumva ntabwo ari ugukina nyine kubera n'idini ntari ibintu ntazi bijyanye n'amabizu birango bya ketchup yomatanye na wa mugabo we urumva ariko byibura ndavuga ngo ako kugahanga ntabwo yakabura twahuye kubera ko anasumba kwitamana ko ndakamuha kubera ko tuna ana urasumba ariko twareshye wa bajya babivuga nkagira ngo ni brag ode makabizu shushu be hari ahantu hajya niwe muntu wa mbere wankoze ahantu ariko se kuri kuzikura nta kantu karimo reba turi hehe iyo turi nka karasika ntera isoni iyo turi karasika hakunda kubi wigeze ubona ayoboza abaza kandi hari umuntu watubaza ndahageze ngo nyoboze ntibwire umusore wivera kuza aho yaje ahicara ariko ntabwo ntabwo ngo iki ariko nagombaga kubona Odira mu buzima Jean Paul reka tubifurize urugo rwiza urugo ruhire muzabyare muheke hungu na kobwa uzahuza amata ku ruhimbi si byo se ubu nawe ugiye kujisha igisabo iwawe ntabyo nzi ni uko wafashe irembo urashe imbogo ni uko bivuga se nuko bivuga ibyo gisabo igisabo nyine barakijisha uruzi ko se bakimanika umva reka nkubuhoye bigendera reka nkusetse rero nigeze gukora amabara kera mfite umuntu tuvukana yari agiye kujya hanze arambwira ati igisabo mu ndege cyameneka atereka ngo igisabo ariko nkaba nakirasa neza nkimanika muri salo nakwi nagiye noneho nkimanika muri salo
nakwiteretera atariko se kiriya gisabo igisabo ni cyamukuru wanjye atakibika hano ngo wakwemeye wenda ko rwakunaniye noneho njya kubaza njya kubaza ati nta muntu umanika igisabo ari umuserebateri wa kanyagowe kandi igisabo cyose niba nakimena igisabo ntikimeneka igisabo cyabaye igisabo nakimenye barimo kumbaza aho umugore yagiye Udira wa 2020 se yarataraza ntabyo narinzi no bwa mbere nkoze ikiganiro kitarimo inkiko wa ariko kera suko bavugaga bavugaga abantu bazajya mu rukiko siyo storytelling yakoreshwa oya ngo tuvuye mu rukiko ngo tuvuye muri commune ariko tuzanjye aho ziri mu Bubiligi muri Canada muri Amerika n'ibindi bihugu nibyo mu karere k'ibiyaga bigari n'u Rwanda rurimo nyine ndabaye ko mutazataha ubukwe bwanjye ariko birashimishije ko bubaye kandi umva nkubwire uyu munsi nubwo haba nka bya bindi byabaye kuri Patrick Kanyamibwa yenda akabintu incident iri danger bavuga bati wacuruza koko ni wowe ufite ishusho ya nyuma nyine icyo ndi kuvuga donc ubukwe mu mutima bwarabaye biriya tugiye gukora ni imihango kuko wa munsi anyemera wa munsi mujye gufata irembo wa munsi papa wamenya wa munsi mama mumenya wa munsi garafurera mumenya asesha wa mugarafurere umuziranye gukunda ntangiye kumukunda cyane ndamukunda ariko noneho ndamukunda cyane n'umuntu mwiza rege n'umutafu uriya musaza ndamukunda grand frère urumva turamukenguruki abikunda ko nyine urumva arimo umukazana urumva hari ubwo umuntu umufata kuko ari namukuru ntumubwira ibyawe urumva ntumubwira ibyawe aho bimenyeye akabifata nk'ibyo Grand frère noneho nushaka tuzahurungurukane ndagukunda bizakugurukana kuko umukunda ntago bakunda media umuryango hari ubwo babudakunda media ariko yigeze no kubwira ati ibintu wabiretse ko atari ndavuga nse nzabaho gute ako se wareka ikintu maze imyaka 10 nyine urumva arampangayikiye wabiretse nkamwumvira amezi abiri so reka mbashimire udi wakoze ndagushimiye by'umwihariko Jean Paul amenyereye kamera wowe byari bitoroshye ariko wageze aho uraganira kujya muri mudu uzadutumirana nyuma uzadusanga iwacu uzabanza mfate amashusho y'ubukwe uzadusanga iwacu oya nari navuze nti akoresha uko ashoboye muva muri church akunyuza ahantu ahandi hantu munyuze kandi ndabizi ubwo yakuzanye muri abani uziko muje kuri date murakoze imana ibaho umugisha niteguye ko ari isengesho ry'abantu bagiye gukora ubukwe ngo mana ngo nkuko abaye mu bwikana urumva ntaba yizeye ngo mana rero ngo urabizi ko byanze ngo nkuko abaye mu bwikana ngo uzigaragaze mana icyonzi ni kimwe uko yararejo n'uyu munsi ni ko ari ni nako azahoraho iteka ryose ntabwo mpangayitse wanyihera imusi cha wanyihere mu imusi nkabona nkomezi ako cita ibutaramwatotse cita nabonye abunyorosha Mustafa arabikora oya erega buriya umuntu ujya kuba MC aba ari umuntu uzi n'imiryango w'umushuti mumaranye igihe nkabisangwa twarakoranye donc cita yabigize umwuga aya ariko cita ubundi ya mbere cita ubundi wambereye umuye MC babimusabye se na nimero ntawe urayitanga cita ngiye mbere umuye MC kandi urabizi ko nta kintu ufite kagiyemo umva ariko se sabe naramutumiye
Chita ndagutumiye. Okay, nkushinze sabe. Mushinze sabe. Hoya hoya sabe mushinze chita nzabone chita ari MC kandi mu nama yo kwa gatatu uzampa report. Okay. Urakoze cyane. Imana ibarinde mwese ndabakunda cyane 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 ubwo nyine naho kuri leta riki. Zirindwi z'ukwa munane. Umwaka ntituvuze kuko YouTube imyaka izahora kizahora kigaruka. Uyu mwaka. Uyu mwaka. Apo natenye. So Imana ibarinde mwese. Okay. Okay. Nange macense ntago ni muri position yo kwa kabisa. Okay. Yeah. The photo shooting. Yeah, okay.